Dore nashyizemo ka kayunguruzo k'imbere noneho ukuntu bita byenda. Urabona ko kubera nujuje cyane ubu ngubu kubisika biratinda ko atari bubone ukuntu hajyamo amazi menshi. Utu twaguye hano inyuma ndafata hano gutya nkengeka nkumenemo hano ubundi ngiye gukora amata ya soya. Dore tumwe twari turi ku mpande natumazemo. Ubu ngubu ibintu ngiye gukora no gusa ubu ngiye gushyiramo amazi. Hanyuma dore ndi gusya ntashyizemo kugera. Itandukaniro rero iyo usika gutya bisaba kuyungurira, ariko iyo washyizemo aka ngaka kariyungurura ubwako. Ubwo nako turaza kukareba mu kanya. Ako bujurini. Bujurini. Akameno. Zava kameno. Regardez. Do. Dore nashyizemo ka kayunguruzo k'imbere noneho ukuntu bita byenda. Urabona ko dore ahangaha hasigayemo bya bikatsi, noneho amata yose ngaya hano. Wongeye gufata akantu nyasukiremo. Ubwo rero iyo wakoresha akayunguruzo ibikatsi muri kubibonamo imbere, amata meza ari hano, uhita unyuza hano mu kayunguruzo
ugahengeka. muri kubona ko biri kumanuka nta bintu byo kuyungurura, ariko usutse nabi hano byamanuka. Kora ku buryo umanura neza urebamo. Aha ntihari kubona neza, ariko dore ibi ni ibikatsi. Ibikatsi byasigayemo hano. Ibi ni ibikatsi, inyuma nta kintu kirimo. Ibikatsi ngiye kubishyiramo hano rero. Urabona ko ibikatsi biturutse muri kano kayunguruzo. Ibi bikatsi rero ushobora kubifata ukabishyiramo agafarini n'utundi turungo, ukagenda ufungamo utuntu tumeze nk'utubenye ugashyira mu mavuta. Ariko nkatwe b'aborozi rero duhita tubyanika tukabishyira mu biryo by'inkoko. Ushyiramo agafarini ugakoramo utuntu tumeze gutya ugashyira mu mavuta, tuba turyoshye cyane kandi tuba tugifite intungamubiri, kubera ko soya igira intungamubiri nyinshi. Aya mata ya soya rero ngiye kuyateka. Ushobora kuyanywamo icyayi, ukayanywa yonyine, ushobora kuyakoramo tofu, ushobora kuyashyiramo ibindi birungo. Uko wabigenza kose nyine intungamubiri zayo ziba zikirimo. Dore ndabyanika. Byanika bikuma nkazabivanga n'ibiryo by'inkoko. Ushobora kubikaranga kuko soya ikaranze ariyo nziza mu nkoko, ariko ngewe ntabwo nirirwa mbikaranga rwose. Iyo tumaze kuma mpita mvanga n'ibiryo by'inkoko.